iyo bashaka kukwikiza babanza bakwita ko uri ikihebe cyangwa se kuri mutwe iterabwoba. Iyo bashaka kuvana mu nzira bavuga yuko bangamiye ituze ry'abantu mu isi yose ari wowe kibazo k'abantu bose bagakwiriye kuba babayeho neza iba yudahari. Baravuga bati ibaye iki gigabo cyangwa se iki kihebe uyu mwicanyi mukuru Butcher atari abantu baba batuje. Amazina ye yose ni Vladimir Putin, ariko uyu munsi bamwita rudasumbwa kibamba, bakamwita the king of tall, bamwita umwami, bamwita umukuru mu gisirikari, generali mu bajenerali. Uyu nguyu wiyemeje guhangana n'ibigo by'uburengerazuba bw'isi. Bari kuvumira ku gahera bati umunsi umwe tuzumva warengejwe hitaka. Inyamanza umunsi umwe yazindutse kare mu gitondo igiye gutora, maze ihura n'ifundi biraganira biti ariko ngiye ko ndi mwiza ukaba uri gatoya, ubundi turamutse twirukanse inde wasigundi. Bakira agaca kaba karabumvishe katariko buriya namwe nabwo muzi ibyo murimo. Uyu munsi nashunji kandi ndarya umuto muri mwe, ibyo akurikiyeho namwe mwarabyumvise. Uburusiya nicyo gihugu cya mbere kinini ku isi, ndavuga mu ngano, ariko ni nacyo gihugu cya mbere ku isi gifite intwaro kirimbuzi. Ibihugu byose bikorana na kino gihugu cy'Uburusiya babivumira ku gahera, ndetse umunsi ku wundi babifatira ibihano. Uyu munsi tugiye muri Iran, aho Iran uyu munsi kuvumirwa ku gahera bitewe no kuba yaratangije intambara yeruye ngo kuri Isirayeli. Intambara Hamas irimo kurwana, intambara Hezbollah irimo kurwana, ibisasu abahutsi banaga kuri Isirayeli byose byitirirwa Iran. Muri iyi minsi Isirayeli irimo guhangana bikomeye cyane n'umutwe wa Hezbollah, dore ko Isirayeli yatangije ibitero byeruye ku butaka mu majyepfo ya Libanoni, ndetse ngo bashaka kwibasira umutwe wa Hezbollah bakabuza mu kwiza hakurya y'umugezi wa Litani. Bamaze kwicira abayobozi benshi bahereye kuri Nasrallah, none uyu munsi bamaze no kwica wagomba kumusimbura wiswe Sefardin ngo baramwishe. Amagambo ya Benjamin Netanyahu yaratunguranye cyane ati ibyibi byose tuzahangana nabyo kandi tumaze kugera ku ntera nziza yo kubikora, abayobozi babyo bakuru nibo tugomba guheraho, tuzagenda twivugana buri mwe ku wundi kandi bizarangira Hezbollah icitse intege, ubutegetsi bwa Iran buzasanga bwaramwaye. Dore ikibabaje kandi gitangaje gitungurana gituma benshi bibaza bigiye kuvuka mu nasaza bwa gati no kwisi muri rusange. Benjamin Netanyahu ati abaturage bo muri Iran mwihangane na gato gusa gasigaye mukava mu nzara z'ubutegetsi bubi bw'abashia. Ubutegetsi butegeka ya Iran vuba cyane bishoboka bugiye kurangira, tugiye kuvanaho ubutegetsi bakandamiza. None ngo bashaka kwica Perezida Pezeshkiani ndetse na Ayatollah Ali Khamenei bayoboye Iran, uko ni ko bakurikirana buri mu perezida wese wa Iran mu ruzinduko rwose yakoraho yajya hose, by'umwihariko ugiye muri Asia bwa hagati cyangwa se mu gice cy'Uburasirazuba bwa Aziya cyangwa se muri Aziya yose muri rusange, ukurikiranwe neza cyane na Mossad. Ngo burya Perezida Ibrahim Raisi wa Iran yishwe na za Reza zita zumwe za Amerika afatanyije na Israeli, uko ni nako bishobora kugenda ikintu umuyobozi wese wa Iran yaba ariwe mu rugo cyangwa se akoze uruzinduko. Mu minsi mike gusa tujye kubona uruzinduko rwa Perezida Ibrahim Raisi wamusimbuye yitwa Massoud Pezeshkiani arukorera mu gace azahuramo na Perezida Vladimir Putin. Uyu nawe arashakishwa cyane ku rwego rukomeye. Ibihugu by'Uburengerazuba bw'isi bikoranye na Ukraine bifuza ko bamurangiza intambara muri Ukraine yahita irangira. Mbese wari umutego bagiye gutega abantu ba Perezida bombi bakabicira icyarimwe, ubwo bwatangiye gutaha imitima y'abasesenguzi ndetse n'abatuye bino bihugu zombi Iran ndetse na Russia, ngo ikaze mubwire byose biri kuvugwa kuri uyu muhuro wa Perezida bombi. Mbese baza bagiye kwanzura iki kubera iki bitinyishije cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'afatika rw'abayo guhura kwa Massoud ndetse na Vladimir? Ngo ikaze ngendo mungu wa kamanzi. Ndatangira ahangaha tariki 24 z'ukwezi kwa kabiri mwaka wa 2022 habaye igikorwa gikomeye cyane, aho Uburusiya bwongeye gutungura amahanga isi yose ijya kuri alert cyangwa se kwitegura ishobora kuzavuka
ndavuga intambara ya gatatu y'isi biteguraga kuzahura n'uruva gusenya rimo n'ibisasu bya kirimbuzi aho bavuze bati noneho kintu kiragano kizaba kiragano gikomeye abo mu isi yose mwitegure kandi turahamagarira Uburusiya kureka ibikorwa byabwo ubutaka bwa Ukraine ndetse bazinde gukoresha intwaro za kirimbuzi ni mu gihe Uburusiya bwavuze neza yuko ibikorwa bidasanzwe bya gisirikare butangije niba ramukaba basiriwe cyangwa se bangamiwe nibwo byo muri ngira zo bw'isi bifite intwaro kirimbuzi ntakabuza Uburusiya buzakoresha zimwe muri izo ntwaro kugira ngo ikorwa zo bya gisirikare bigerweho ubwo bwo bwatangiye ubwo rero ubwo Uburusiya bwakomeza gukora ikorwa byabwo ku isuku nta n'umuntu n'umwe ubashe kubagarara imbere nyuma gato y'ibikoresho byo muri tazo umwe za Amerika Burayi bikinjira uruhuri ku butaka bw'igihugu cya Ukraine ngo ibangamire Uburusiya uzi icyo byaje kubyara byaje gutuma bamwe mu ba serikali bakomeye muri ibyo bihugu bemeza neza yuko igihe kigeze kugira ngo Uburusiya nabwo buhabwa isomo mu gisirikare ibi cyo byakoze nta kindi bizatumye Uburusiya nubwo buvuga yuko bugiye guhangana n'izo ntwaro bakoze ibishoboka byose izo ntwaro ziri bagenda bahibasira ndetse yewe zimwe barazisenya gusa nyuma aha ejo bundi aha Perezida w'Urusiya Vladimir Putin yamagariwe na Dmitri Medvedev gukora ibishoboka byose akigarura Ukraine yose ngo bitewe n'uko nyine Ukraine isa n'iyarenze hanyiro ikemeza kurasa ku butaka bw'Urusiya nyuma y'igitero cyagabwe Kursk ubwo abaturage bo mu Burusiya buri batangiye guhungishwa bavanwa Kursk mukizo mu bindi bice nka Belgorod, Berenzi ndetse na Moscow nibyagarukiye aho ngaho Ukraine yatangiye gukoresha na za drone zirasa ku ntera ndende yibase no mu rwa mukuru Moscow hari amakuru y'ubutasi yaturutse indani mu gitasi cya Ukraine GOR yavugaga neza ko ari umupango wapanzwe neza ubasha abagomba kuzahitana Perezida Vladimir Putin bamuhanuye mu ndege yiyenda kugira uruzinduko muri Mongolia icyo gihe Uburusiya bukibimenya bwamenye neza ko bwana Vladimir Zelensky yifuza no guhitana Vladimir Putin ngo akundi yandika amateka ku isi nk'igihangage gikomeye byaje gutuma Perezida Vladimir Putin ahitamo kujya akora ingendo nk'uyu isanzwe aherekejwe n'indege z'indwanyi eshatu akagendamo hagati n'indege zifite ubuhanga bukomeye ishobora gudetektinga cyangwa se kukurura amakuru y'igisasu kigiri mu birometero magana zishobora kandi kukiburizamo no guhangana n'izindege za gisirikare za misile n'ibindi ubwo n'umwe mu buryo bw'irinzi Putin yatangiye ni mu gihe kandi nahagiye gukorera uruzinduko agomba kubanza hatatwa agashaka amakuru neza n'umutekano wa nyakubahwa uzaba wubahirijwe nyamara igihugu cya Ukraine cyamongeje kubimena abaterankunga bakomeye bashobora kuzagifasha muri bino bikorwa ku isi hari ubutasi buvuga ko ari ubwa mbere Israeli ifatwa nka kimwe mu bihugu bya mbere ku isi bifite ubutasi buremereye kandi bwakoze maparasiyo adasanzwe akagerwaho Massoud buratinywa cyane iki gihugu byarangije kwemezwa n'Uburusiya ko cyagambaniye Uburusiya rwo bwiye bisanzwe bifitanye ubushuti maze kigashyigikira Ukraine mu ntambara ngo bahaye n'ibikoresho bya gisirikare babigira ibanga ejo bundi aha igihugu cya Israeli gikora amahano maze kibasira Siriya mu gice cya Siriya kiswe ya Mimim hari ariyo ikigo cy'indege cyangwa ikibuga cy'indege kigenzurwa n'igihugu cy'Uburusiya ahagabwe igitero n'ingabo za Israeli igitero cyangije ibikoresho byinshi iyo byavuzwe yuko ari igitero cyo kwirukankana Hezbollah cyose gukurikira ahaturuka inkunga hose igera kuri Hezbollah ngo kubw'ibyo Iran yacishaga muri Siriya inkunga igera kuri Hezbollah nyuze kuri kino kibuga maze bahitamo kwagaba igitero n'ubundi nyine biteye kwibaza kubera iki Uburusiya bwahisemo gukorana na Iran ahantu hagomba kunyuza ibikoresho byikizwe muri Hezbollah birumvikana nyuma kubura ubushuti bwa Israeli Russia isanze igomba kujyana ubushuti n'igihugu kimwe cy'umurasiraza bwa hagati kujya nyine nk'igihugu cy'igihangage ku isi nacyo kigirije mu murasiraza bwa hagati ubucyo na Iran ni pata na rugi mu mezi atagize kuri atanu ashize hatangiye ibirego bikomeye cyane ku gihugu cya Iran bagishinja kuba cyarimiye guhereza Uburusiya indege z'indwanyi zirimo Shahed kamikaze zirashishwa ku butaka bwa Ukraine ibyo birego byatumye igihugu cya Iran cyo kivuga yuko ibyo bagishinja ari ibinyoma kitigize na rimwe kibikora nyamara ku rugamba hakagaragara izo ndege neza neza zo muri Iran
ibyo byaje gutuma batangira gufatira ibihano bikomakomeye igihugu cya Iran. Bidakiye kabiri ibiterwa biratangiye hagati ya Iran na Israeli. Hagiruka icyabitangije. Bizibuke neza hagati ya Iran na Israeli n'undi ntago mwuka wari ifashe neza bitewe n'intambara n'ubundi maze igihe kirekire cyane mu karere k'urasaza bwa gati. Ariko umunsi umwe Israeli yakoze amakosa. Kandi amakosa yagombaga kwihanwa cyangwa se gusubizwa byanze bikunze. Israeli yagize gutya yataka Iran. Iyatakira Damasco. Maze aho Damasco kuri ambasade baraharasa bica bamwe mu badiplomati ba Iran. Iran iti niba muduteye iwacu aho dufite za ambasade natwe tuzabatera iwanyu kandi tuzabasubiza ubwo twivuga mu kwezi kwa kane ku mwaka wa 2024. Icyo gihe Israeli yise nayo ibona igisubizo gikomeye cyane giturutse Tehran. Ngisirimbuka nshobora kuba ntabishye usibye ko bagize abatabazi benshi nawe sendebera. Muri kino kinyejana indege zijya abaprote ni kimwe mu bikoresho bikomakomeye byo ku rugamba. Uzimpamvu ibikoresho birimo gukoreshwa cyane aho bigenda bifite imirimo igera kuri itatu y'ingenzi. Umurimo wa mbere ni ugutata bitanga amakuru yizewe deko izo zifite za kamera ndavuga zimwe na zimwe. Icya kabiri nuko zigaba ibitero zikoresheje misiri cyangwa se bombe zikanaga bombe zigakomeza. Impamvu ya gatatu nuko izi indege zijya abaprote z'ubwazo ari ibisasu zitera ibikoresho cyangwa se zigagaba igitero cy'ubwiyahuzi maze zigakubita ahantu runaka gitari mbagurika n'igashwanyukiraho. Ibyo byose byatumye rero Iran ikoresha za drone 100,000 bazigurutsa mu kirere cya Israeli ukana ko boherezagamo za misile nk'igikorwa cyo kwishyura Israeli yagabye igitero kuri Damasco. Usibye kise yitabitangaje ngo uwo munsi harimbutse ibintu byinshi harimo n'ikigo cya gisirikare cy'amajyepfo ya Tel Aviv kibasire ku rwego rukomeye ndetse akarimbuka agapfiramo n'abasirikare benshi. Isi nayo sigira umujinya iravuga ngo tuzihorera nayo irishyura inaga muri Iran ibindi bisasu hafi ikigo cya kirimbuzi. Iran isa n'icecetse yirinda kongera gusubiza icyo kwiteguza Israeli kundi munsi azavuka icyago gikomeye cyane kuri Tel Aviv. Ubwo isi ikomeza guhangana na Hamas mu mezi atagize kuri atatu dore ko hari mu kwa karindwi umuyobozi wa politike wa Iran wa Hezbollah Hamasi wa wifuzaga yuko abaho ibiganiro hagati ya Hamasi na Israeli muri make nacyo yaratwaye igira uruzinduko muri Iran Tehran. Agezeyo ahura n'abayobozi bakomeye ba Iran bamuha na hoteli yo kuraramo. Kumbise yari yarakoze tekinike yose ishoboka yo kuzamuhitana yarakoranye n'abanya Iran ndetse yarakoze amakuru atangaje y'ahantu uyu muyobozi agomba kuzaryama mu gihe cya nijoro. Isega igitero cy'indege kuri hoteli yararyamyemo baramwivugana ndavuga Ismail Haniye wapfiri Tehran. Niba unyumvishe neza Israeli yavugira ikirere cya Iran bamaze kumwica Iran yese itangaza ikintu gikomeye tuzahorera amaraso ya Ismail Haniye ntabwo bizarangira gutyo gusa agomba kuzahorerwa. Ugaba byumva neza bahise bumva ko ari urugamba cyangwa se intambara igiye gutangira. Icyakora ibihugu birimo Uburusiya byagira inama Iran kwirinda guhita bakora igikorwa cyo gutera kuri Israel byako kanya bitewe n'uko ibihugu birimo Leta Zunze Amerika, Ubufaransa n'Ubwongereza Abadage bari bahagurutse ngo bafashe Leta ya Israel guhangana na Iran byako kanya. Icyo gihe Iran yatangaje ko iratanga igisubizo mu masaha 48 waretse ko iminsi yabaye 40 nta gisubizo cyatangwa. Icyakora umujinya akomeje kwiyongera kuri Iran bitewe n'uko umutwe Iran iteri inkunga wa Hezbollah wo muri Libanoni kandi ubuzi mpamvu Iran iteri inkunga ari mu mutwe ari muri Libanoni nuko n'ubundi muva mu gihe cy'1980 Israel yashatse kwigarurira ibice byo munsi ya Libanoni cyangwa se mu majyepfo ya Libanoni kandi iza kubikora. Icyo gihe hahitavuka umutwe kurengera abaturage ba Libanoni ndetse cyane cyane abasilamu b'abashia ngo bavane ubutaka bwo mu maboko y'ingabo za Israel. Uyu mutwe watangijwe n'ababishyizemo agatima maze Iran batera ingabo mu bitugu. Mu gihe bicaga Ismail Haniyeh bishe n'umuyobozi wayo witwaga Fuad Shkoul yari komanda. Maze nyuma gatoya batangiza ibitero bizeruye ku gihugu cya Liban ndavuga kuva ku itariki ya mbere. Ariko mbere gatoya byatangije ibitero kuri uyu mutwe wa Hezbollah
bakoresheje kurasa ibyombo cyangwa se guturitsa ibyombo Hezbollah yaraguze ariko byagizwemo umupango na Israel byishe bakomanda benshi. Nyuma gato Israel itangiza ibindi bitero bidasanzwe by'indege byishe n'umuyobozi mukuru wa Hezbollah Sayedi Hassan Nasrallah, byongeye kubera igikomere Irani maze itekereza nayo kwihorera. Ku munsi wo kwa kabiri ushize Irani yohereje bya misile byinshi bigera kuri 200 ariko yivuga ko bigera kuri 500 hejuru y'ikirere cya Israel, kandi byinshi byageze ku ntego byangiza byinshi muri Tel Aviv yewe ni Haifa no muri Tebalia. Israel niko kurakara igira umujinya mwinshi maze magambo ya Bwana Benjamin Netanyahu ati twe tuzahora tuzagaba igitero gikomeye cyane kuri Iran niba na ngombwa tuzibasira n'imbaraga zabo za kirimbuzi. Baturage batuye Iran ureka mbabwire neza ko igihe kigeze kujya namwe mu buhorwe mu maboko y'ubutegetsi bubi regime ya Iran igiye kuzarangira mu minsi mike. Ubutegetsi tugiye kuzaburangiza neza ntabwo buzamara igihe kirekire kurangira kwabwo kuregereje cyane kurenza ko umuntu wese yatekereza. Yarateguje urupfu kuri Bwana Ayatollah Al-Khamenei umuyobozi w'ikirenga wa Iran cyo kimwe na Perezida mushya wa Iran Massoud Pezeshkian nkuko nafite imitekerereze nk'iya Khamenei. Ibyo byaje gutera ubwoba cyane abanyarani bategereza ko urwo rupfu rushobora kuzaba urupfu rukomeye. Ubwo niho bishikari babiri bari guhigwa ruhande rwo mu majyaruguru ni Putin higo ni guhiga mu ngirazo bafatanyije na Klein mu ruhande rwo burasirazuba ni abayobozi babiri Khamenei na Pezeshkian umuyobozi wa Iran. Ibihugu byo bikaba ari inshuti magara ndetse bijya binaganira ku ntambara ya kirimbuzi. Mu minsi ishize bigeze gushinja Uburusiya kuba bwaratanze sisteme ndetse n'imitwe ya kirimbuzi kuri Iran nubwo bagezeho bakabura makuru ya nyayo agaragaza warheads Uburusiya bwa bwaraheje Iran ariko ngo birahari. Umuhuru ugiye guhuza Perezida Pezeshkian ndetse na Vladimir Putin watsiki wa gatanu. Umufasha mukuru w'igihugu cy'Uburusiya Vladimir Putin yarabitangaje ko Vladimir Putin agomba guhura na Perezida wa Iran Massoud Pezeshkian kugira ngo baganire. Yuri Ushakove umufasha Putin muri politiki y'ubanyi n'amahanga yabwiye abanyamakuru ko abayobozi bombi bazahurira Ashgabat mu gihe bazitabira ibirori byo kwishimira umusizi w'abanyaturukiya. Ushakove yagize ati iyi nama ifite akamaro kanini haba mu kuganira ku bibazo by'ibihugu zombi ndetse no kuganira ku kibazo kiyongereye cyane mu rasaza bwo hagati. Ubwo ni ubyumvishe neza Iran na Russia baza baganira ku buryo intambara yo mu rasaza bwo hagati yagenda. Ubwo umuterankunga mukuru wa Iran Russia agomba kuzatanga inama y'uburyo Iran igomba kuzitwara muri amakimbirane akomeje kwaguka mu rasaza bwo hagati icyo gihugu cyo bwisi badashaka. Kuba Iran yagira imbaraga ya diplomasi, kuba yagira imbaraga mu gisirikari ndetse n'uburyo bw'ibitekerezo bwa ibashisha gutsinda neza mu rasaza rwa hagati icyo bwacyo nacyo ni igitero. Abayobozi b'ibihugu muri Aziya yo hagati ubundi bajya baterana mu rwego rwo kwibuka isabukuru y'imyaka 300 ivuka ry'umusizi witwa Magtimaguli Plagi wo mu kinyejana cya 18 abayeho. Kwitabira ibiro ya Putin ntabwo yari yakabitangaje mbere. Minisitiri w'intebe w'Uburusiya Mikhail Mishustin yasuye Iran nawe mu cyumweru gishize kugira ngo aganire na Pezeshkian na Vice Perezida wa mbere Mohammad Reza Aref. Nyamara ibi byabayeho n'ubundi nyuma gato yuko uwitwashirije Yicishije yasuye Iran ndetse ugiye bivuga ko yari yajyanye n'uburinzi bw'ikirere bwa S-400 n'ibwinshi muri Iran. Ibiganiro bibaye mu gihe kandi Israel yateye ibisasu cyane Liban yibasira Hezbollah ishyikiwe na Iran n'Uburusiya maze bimura abaturage bo muri Liban. Mbere yuko Israel itangiza ibitero bizeruye kuri Liban Uburusiya bwe bwaratangaje Israel ko bakwiriye kwitonda cyane gutera Liban. Uburusiya bwe ko niba batera Liban abanywanyi ba Liban cyangwa se ba Iran bazagira uko babyitwaramo muri kino gitero. Ubu rero byarakozwe kandi bisa naho basuzuguwe kandi ngo igisubizo kigomba gutangwa kirimo amavuta asukuye ku buryo nyine bigaragara neza ko abazoniste bakoze ikosa. Uburusiya bufitanye umubano wa hafi na Iran
kandi leta z'uburengerazuba zashinje Tehran ko yarahaye Moscow drone na misile ariko ikaba yarabihakanye inshuro nyinshi. Perezida kandi azaganira ibiganiro na Putin mu ruzinduko bazakorera mu Burusiya mu gihe nyine baza bari mu nama ya BRICS izahuza ibihugu bifite ubukungu n'urukuta rukomeye rwo guhangana n'uburengerazuba. Ibiganiro bya Perezida bombi bigiye kuba mu gihe bose bari gushakishwa bari ku rutonde rw'abantu babi cyane mu isi. Israel yita abayobozi muri Iran ibyihebe bikuru bikora intambara. Putin nawe amurengerazuba bw'isi bamwita umwanzi w'amahoro mu isi. Israel izi neza ko ufatanye bwa Iran na Russia bwaba ari igifaro gikomeye. Ibi byose ngo CIA yarabibonye bona neza murasaza bwa gatika yagiye kuzatuka intambara yeruye maze dore icyo leta zumwe zaruka zahise zikora. Pome urubuto rw'inyamibwa ku buzima gusa tugera uduhenze batubwira ko buzanwa na temikirere kuko ngo ntigwera mu Rwanda. Ariko ye ntuzongere guhendwa ngo uryo ubara utinya gushirirwa. Hinga pome mu Rwanda kuso bwose ushaka. Ubu wabona ingemwe za pome y'ubwoko bwose wifuza nziza zikuze zitakugora guhinga kandi zibanguriye bituma zera kandi mu gihe gito. Rero umwaka umwe yingiye rero umwaka uyeze kabiri. Humuka ustani bwawe utere mu biti bizana umwuka mwiza binakuzanira intunga mubiri wiriye. Rubyiruko namwe bakuru ubu mwakira igifaranga muhinze pome mu Rwanda. Ngaho andika izi nomero tugufashe kubona imbuto za pome byoroshye cyangwa duhamagare ushiramatsiko ku buhinzi bwa pome mu Rwanda. Nimero ni 0972 13 4 76 cyangwa 0708 15 55 57 7. Wanatwandikira kuri email hingapome@gmail.com. Hingapome witeganirije kandi ubeho utemba itoto kubwo intungamubiri za pome wihingiye. Ushobora guhubuka urabona ifite agashami gatoya. Ngira n'izi ngizi nazo niko nzabona hano. Urazibona aha ngaha izi ngizi ni red variety niro ukire. Yego. Yego. Ushaka ingemwe rero. Yego. Umwanzi wa leta zumwe za Amerika bamaze kubona ko murasaza bwa gati ibintu bimaze gufata indi ntera wabaye uko bagiye kohereza abasirikare bagera ku 40 mu gufasha Isirayeli guhangana n'intambara kandi nako bahise bohereza ibindi bikoresho by'intambara birimo indege z'indwanyi bakohereza kandi na za misile balistike zo kufasha ku rugamba bibaye ngombwa. Si ibyo gusa banohereje uburinzi bw'ikirere bwinshi mu gihugu cya Isirayeli kuri Isirayeli yakirwanaho iramutse itewe n'ibisasu birenze nka balistike mizaya. Ibyo kandi binakurikirana no kuba ubutasi bwa CIA na Mossad bakomeje gukorana mu mpfu z'abayobozi ba Hezbollah. Bivuga ko CIA yagizemo koko gukomeye cyane. Icyakora Leta Zunze za Amerika bimaze kugaragara yuko iri kuboneka cyane muri iyi ntambara ikagenda ishaka kugeza ku batuye isi amakuru yuko iri kwikura muri iyi mirwano. Mu minsi ishize Amerika n'u Faransa bigeze kwataka igihugu cya Isirayeli bagisaba kuva muri ibintu by'intambara. Baravuga bati igihe kirageze kugira ngo Isirayeli ivane ingabo zayo muri Liban kandi bahagarike imirwano bakimu kibazo mu buryo bwa diplomasi. Benjamin Netanyahu yasaga n'uwabyemeye mu mwanya muto ariko amaze gukurikirana neza yuko ngo Leta Zunze za Amerika ishaka kwigira nziza ku isi atabona ko rujya abademokarati badakunda Isirayeli cyane nk'abarepubulikani arabavumbukana ati reka mbwire Emmanuel Macron n'abamuri inyuma bose mwadushyigikira mutadushyigikira n'ubundi Isirayeli tuzatsinda. Ntiyabakubise umutwe ati rwose twebwe tuzi neza ibyo turimo kandi tuzi n'impamvu dukora dutya. Byongeye kubera ikibazo kandi ngo arabahizi ikomeye cyane igihugu cya Leta Zunze za Amerika kongera kwigarurira mu maso ya Isirayeli ariko kuko arafatanya ikorwa bakuru ntabwo babasha gushyirwa kure. None ngo uyu munsi baba barapanze umupango wo guhitana abayobozi bombi mu Burusiya bakaba bari guhitana Perezida Vladimir Putin uburyo nyine ngo ahita bakemura ikibazo cy'intambara ya gatatu y'isi yose ikekwa ko yaterwa n'uyu mugabo akoresha intwaro za kirimbuzi ndetse amaze iminsi ahinduye amateka agenga intwaro za kirimbuzi. Hanyuma muri Iran bakica Massoud bagatera ubwoba Ayatollah Khamenei ku buryo nawe ngo ashobora guhita yicwa n'umutima kandi nawe ngo bari kumugira amajanja. Icyakora kuri ubu bivuga yuko ngo Ayatollah Khamenei ahantu ari harinzwe cyane ndetse ngo biranatangaje ko batazwi. Nyuma y'urupfu rwa Nasra byose bigaragara neza ko Isirayeli iri guhiga abayobozi bakuru babo bahanganye. Ubw'ibyo Ayatollah Khamenei ni umwe mu bantu b'ingenzi uri guhunga cyangwa se urimo kwijajisha utagira gutyo singo bari gushaka guhitana abayobozi bakuru bo mu isi barimo Putin na abayobozi ba Iran ukibwira ko abo muri Isirayeli bo borohewe.
abahutsi bo muri Yemeni no bategwe inkunga na Iran birutse kujya gutya bagabo igitero ku kibuga cy'indege bwana Benjamin Netanyahu yari ahari maze kugamirwa ariko nibamurasa baramuhusha bidake kabiri bigaragara ko Iran yishyuye amafaranga menshi abisirayeli benshi abazonise benshi batazwe umubare amamiliyoni n'amamiliyoni y'amadolari kugira ngo bazafashe umugambi gwitana Perezida wa Iran na ko wa Isirayeli cyangwa se minisitiri w'intebe wa Isirayeli Benjamin Netanyahu n'umuyobozi wa gisirikare wa avugwa cyangwa se umuvugizi wabo Hagari ni umupango wapanzwe neza cyane aho abanyayisirayeli bakorana n'abanyayiran icyakora muri bo umwe yarafashwe ari nawe watangaje iryo banga avuga ko gahunda ihari ari ukuzahitana umwe mu bayobozi cyangwa se bose bakuru ba Isirayeli ubwo niwumva imirwano irimo kuba unamenye ko hirya nyuma y'amarido ibitaboneka hari kuba yindi ntambara ikomeye cyane kamfungura ipaje nkubwira ibyo bamwe mu basesenguzi ndetse na bamwe mu barwanya ubutegetsi bwa Iran batangaje biciye ku magambo yavuzwe n'umuyobozi wa Isirayeli mu magambo ashize amanga kuri konti ya Twitter Mosabi Hassani Yusefu ni cyamamare n'umurwanashyaka wa politike n'umuhungu w'umuyobozi washinze Hamasi wita ku baturage ba Iran agavuga ko bita ku byo bashaka kugeraho yavuze ngo n'amahirwe ya zahabu yugwi ku butegetsi bwa Kiislamu amagambo ye aje mujya makimbane akomeje kwiyongera muri Iran aho kutishimira politiki ya guverinoma byagiye byiyongera Yusefu wakumva ko yagakwiriye kuba ari nyuma y'ubutegetsi bwa Iran yashishikarije abaturage ba Iran gufata ingamba zihamye igihe imitwe y'ibibi itangiye kugwa yabasabye kurwanya ibyo bafite byose bishora mu kutumvira kw'abaturage banga gufatanya n'abayobozi bagakubita bagahagarika ubukungu neza yanditse agira ati kutumvira ntugafatanye guhagarika imyigaragambyo guhagarika ubukungu no guhagarika ku gahunda yashimangiye ko akenewe ingamba zihamye zo gucina intege ubutegetsi bw'iki gihugu yowe na Al-Khamenei Yusefu uzwi imyifatire idahwitse yo kurwanya guverinoma ikandamiza yavuze ko urugamba rw'abaturage ba Iran ari urw'isi yose ati isi yose yize ubutwari bwawe isi yose cyangwa Amerika yanditse yerekana ubufatanye n'abaharanira ubwisanzure muri Iran yiyambaje kandi ijwi ry'umwuka abasaba ubuyobozi bw'Imana mu mbaraga zayo agira ati imbaraga z'Imana zikuyobore wowe umunyarwanda uku guhamagarira ibikorwa kwa Yusef kwerekana ibitekerezo mpuzamahanga bigenda byiyongera ku bijyanye na politiki ya Iran aho kurwanya ubutegetsi bwa Kiislamu bigenda byiyongera amagambo ye afite ubushobozi bwo kurushaho guteza imvururu no gukangurira abigaragambya muri Iran aho ejo hazaza h'ubutegetsi hazaba hari mu maboko y'abaturage ba Iran muri make bagomba guhagararira hamwe bagahangana n'ubutegetsi bubi ubutegetsi bw'ikibi gusa bazi neza imiterere y'urugamba abazi neza uburyo ibintu bimeze bavuga ko uyu Yosef atapfuye guhagarara gutyo gusa ahubwo ashingiye no ku magambo yavuzwe na bwana Benjamin Netanyahu abo ku butegetsi bwa Iran buri kugerwa amajanja kandi ashingira ku cyizere hawe na Leta Zunze za Amerika nk'uburinzi bushobora kumwemera kumara igihe kinini ariho kandi yatibasiriwe n'ubutegetsi bwa Iran maze akaba ariho akora avuga ibyo ashaka gusa ngo Iran igomba kumenya neza ko koko Isirayeli ibingibi byo kwica abayobozi bakuru yabikora niyo mpamvu ngo abayobozi ingenzi ndiko zose bagiye bagomba kujya bakora aho bagomba kuba bateraniye nabo bahisemo kujya bashyira umutekano udasanzwe ubu niwe perezida wa Russia afite uruzinduko rwo kuzakorera mu gace k'umurasaza bwa hagati muri ibikorwa byo kwizihiza iyi sabukuru imyaka igera kuri 300 habaye umusizi w'umunyaturukiya ubu intasi za Russia abakomando ba Burusiya barangije kugero kera barangije gutegura aho Putin azakandagira kandi bazi neza intera kuva kuri imwe kujya kuyindi hari umusirikari za radar ziri muri icyo gihugu ndetse za konti ya buri muntu wese kuri telefone zirakurikirwa ingendo y'abanyamahanga bose zirakurikirwa gusa ngo ikibazo kiri muri iyi minsi nibizwi nka razor ni uburyo bwo kurasa bakoresheje imirasire akenshi bukurwana za satellite cyangwa se indege ziri hejuru ku butumburuke bwo hejuru cyane ngo neza ushobora ko zaritanye Ibrahim Raisi kubwo ibyo rero ngo akuriye nanone ubuhanga bukomeye cyane bwo gutahura izi razor ku buryo nyine hatagira undi mu perezida watakaza ubuzima gutyo icyakora munsi babikoze bakica abona perezida icyarimwe ahantu hamwe babanditse amateka mu isi atazi bagirana icyakora kwita twitega guturika ku isi yose bitewe nuko ari Uburusiya bufite abahita bahorera Putin kandi Iran nayo ihita ihorera perezida Kiani ubwo nyine na Ibrahim Raisi bakamwongeraho bamuhorera
bitewe nuko baba barangije kubona ko byose bituruka kuri Irani nako kuri Israeli ishaka kwiganza Irani. Niba bari ko barabikoze kuri Nasra bakabarishe ndetse na Hashem Sfedine ugomba kumusimbura bashaka no kuzabikora ku bategetsi bakuru ba Irani. Icyo ntazi ni iki ngiki, niba koko uko benshi batangiye kubikeka bishoboka ko Irani na Russia bakibasirwa icyarimwe n'ubwo urengerazuba bw'isi bifatanije na Israeli. Ikindi kandi Israeli ishobora kuba yanabikorera nuko n'Uburusiya bwahiteye ubwoba ndetse bugamagara n'abaturage babwo kuva muri Israeli kunga ari igihugu kitari mu mutekano kiri andanje. Ni nyuma yuko icyo gihe Israeli yashe ku kibuga cya Hamiyeme kiri muri Siriya agenzurwa na Russia, bivuga ko Uburusiya bushobora kuba bugiye kugira imbaraga ikomeye cyane muri intambara y'Uburusiya bwa hagati. Ese ibintu birashobokara cyangwa usibye gutekereza gusa no kubirotanya babirota? Ndumungu wa Kamanzi, Uruwande, ukomeze kugira ibyiza, mwifurize kurama no kuramuka.